kwirukana abafite inyubako zikorerwamo ibikorwa bitandukanye ziri mu bishanga leta ivuga ko biri mu mugambi wo kubungabunga ibidukikije by'umwihariko kwirinda imyuzure uku niko meya w'umujyi wa Kigali Rwakazina Marie Chantal abisobanura ejo bundi mvura iragwa mu birebe turaba tuyora icyondo abantu barengerwa n'imodoka zigenda rero biravuze ngo iki gikorwa ntabwo ari gishya tugomba kugishyiramo imbaraga umunsi ku munsi tukabikurikirana bitari n'umujyi gusa ariko n'inzego zose dufatanye bamwe mu bafite inyubako ziri mu bishanga ntibahakana ko kuba bari mu bishanga bigira ingaruka ku bidukikije ariko bakavuga ko bajya kubaka bahawe ibyangombwa bityo bagasaba ko amategeko yakubahirizwa bagahabwa ingurane no kugira ngo amategeko yubahirizwe yahantu tuhafite mu buryo bwemewe n'amategeko twahaherewe ibyangombwa byo kubakwa byo kubaka twahaherewe uburenganzira bwo kongera kwafungura mbabwiye ko bari barahafunze barongera barahafungura dutanze ibyangombwa byose ubwo rero amategeko niyo tugenderaho nta kindi iki musaba none kandi nakikubwiye ko amategeko akwiriye kubahirizwa nyine ayo mategeko amategeko no kugira ngo basuzume ibyangombwa byacu barebe ko bifite ubuziranenge kubera hariya habaye mu gishanga so na uburenganzira dufite y'ibintu byubatsemo ariko dufite titre ya hari twebwe yego so tuzagenda ku mujyi kubaza niba bishoboka kubona ingurane umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rwakazina Marie Chantal we yabwiye itangazamakuru kusabwa gukura ibikorwa bye mu bishanga azahabwa ingurane mu gihe azaba agaragaza ibyangombwa byemewe n'amategeko yahawe ajya kuhakorera cyangwa kubaka umuntu iyo afite ibyangombwa abona ingurane ariko ntiwaba utegereje ingurane ngo hagataho ube utwarwa n'ibiza ni ikiganiro tugerana nabo kugira ngo babyumve tubyumve kimwe ntabwo bavuga ngo ntegereje ingurane ngo ubu n'imvura iriza inzu ikangwaho cyangwa abana batuyemo aha bakuzurirwa ku itariki ya 24 Kamena 2017 nibwo Perezida Paul Kagame yakoranye umuganda n'abaturage bo mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo n'abo mu gace ka Kicukiro gakora ku gishanga cya Nyandungu maze yibutsa abantu bigabije ibishanga kwibwiriza bakabivamo umujyi wa Kigali ufatanyije n'ikigo gishinzwe kurengera ibidukikije REMA batangiye ubugenzuzi bwo kureba aho abafite ibikorwa mu bishanga bageze babikuraho ni igikorwa cyatangiriye mu karere ka Gasabo kikazakomereza no mu tundi turere tugize umujyi wa Kigali aho abafite ibikorwa mu bishanga bari guhabwa icyumweru kimwe cyo kuba babikuyeho kandi bagashyira umukono ku nyandiko igaragaza ko babyemeye Daniel Hakizimana Flash TV